ni radio ijwi rya rubanda. Madame Chantal Mutega, ministre muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, ni muntu ki? Madame Chantal Mutega ni umunyarwanda kazi wo mu bwoko bw'abatutsi, akaba ubu atuye mu Budage. Igihe abatutsi bene wabo biyise inkotanyi bateraga u Rwanda mu mwaka w'1990, Chantal yarazifanye arazishyigikira nk'abandi batutsi bumvaga ko zizanywe no gushyiraho demokarasi nyayo, ko zije kuvanaho ubusumbane n'akarengane mu Rwanda. Nyuma yaho zitsindiye zigafata ubutegetsi mu mivu y'amaraso, Chantal yakomeje kubabazwa bucece n'uburyo inkotanyi zatsembye imiryango itabarika y'abahutu ndetse n'abatutsi, harimo ndetse n'umuryango wa mukuru we bavuka mu ndimwe. Icyamushenguraga umutima kurushaho ariko ni uburyo abo batutsi babicanyi biyise inkotanyi babujije Abanyarwanda kwibuka no guha agaciro abo bubwabo bishe, haba mu gihe cy'intambara, haba na nyuma yaho bamariye gufata ubutegetsi. Ku birebana n'amarorerwa leta y'inkotanyi hatira bose kwita ubu ngo ni jenoside yakorewe abatutsi, Chantal yabwiye radio ijwi rya rubanda ati: ha iriya jenoside rero ngo jenoside yakorewe abatutsi, ndakubwiye ko ntako ntagize ngo nyemere, nagerageze kwiharizo zose ngo ninjije mu mutwe wanjye iyo jenoside yakorewe abatutsi. Iyo jenoside kuko ntawayihakana, ariko ntigomba uko nagerageza kwinjiza iteka mu mutwe wanjye ngo ujye mvuga nanjye ngo jenoside yakorewe abatutsi, niko revolte yagendaga yiyongera muri jyewe. Revolte rwose nagize ngo ngiye guturika, ariko si kubera iki. Aho kugira rero ngo azarinde guturitswa n'iyo revolte, Madame Chantal Mutega yafashe icyemezo cyo kwibohora, yiyemeza kugendera ku kuri no kuguharanira, ndetse atera n'intambwe yo kwiyemeza gufatanya n'abandi gushaka uburyo ubutegetsi bw'abatutsi biyise inkotanyi bwavaho hakajyaho ubutegetsi butari ubw'inkoramaraso, butimika ikinyoma kandi buharanira ubutabera kuri bose. Yafashe icyemezo cyo kwinjira muri politike, ubu akaba ari ministre w'uburezi muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, yagiyeho ku itariki ya 22/2/2017 iyobowe na nyiricyubahiro Padiri Thomas Nahimana. Reka dutege amatwi igice cya kane cy'ikiganiro radio ijwi rya rubanda yagiranye na Madame Chantal Mutega ku itariki ya 21/4/2017. Muri iki gice Chantal aratubwira ukuntu yarangije University Butare, uko yabonye akazi muri Orenfor Kigali, uko yarambagijwe n'umusore bakoranaga ariko atakundaga na gato, n'ukuntu nyina n'abandi bamuhatiye kumusanga kubera ko yari umuhutu wabagirira akamaro. Baje gutana ariko nyuma y'intambara yatewe n'inkotanyi, ndetse n'abayobozi bakuru ba Kiliziya Gatolika baza kwemera gusesa iryo sakramentu ryo gushyingirwa kwabo. Ikindi Chantal avugaho muri iki gice ni revolte yatewe n'abatutsi biyise inkotanyi, nyuma yaho aboneye ibimenyetso simusiga bigaragaza ko abo batutsi ari inkoramaraso ndondakoko n'abanyakinyoma gusa. Uko yitwaga Mukamana se yarabizi? Nibaza ukuntu babimenya kandi nitwa gutyo. Idunku ubwo uza kwiga rero university ura murakomeza urayirangiza icyo gihe muri za 75 nibwo njyewe nigishaga biology muri university. Ngorano nakoraga muri zari noneho nkigisha biology bari aba siriaka mugore wa sendashonga n'iki byose bari mu iyo kuru ya biology.
hanyuma waje kurangiza iruhande ryari bigenda bite? Naje kurangiza nakoze iyo cycle ya mbere gusa mbona kera bavugaga baccalauréat sinzi niba ko bakiyitu imyaka itatu warangizaga ya mbere baccalauréat ibyo gihe yitwaga gusa sinzi niba kwicyitwa hanyuma nyuma ariko kera byaratinze niba nagiye kwiga mu en France vraiment voilà licence na maîtrise toujours en sciences économiques nako zinaize muri université Louis Pasteur y Strasbourg niho narangiye niho nakomplice nyine ya cycle nakoze mu Rwanda yego nicyo nyine kuna kwine cyo gihe aho nakoze hose nyine nyine cyo gihe nagiye gukora kuri radio na kukazi nina kabonewe n'umugabo wa maso yari nyine yari umuhutu cyo gihe kandi cyo gihe kuko ari abantu batabonaga akazi badafite ubavuganira ariko gihe nari mfite ubavuganira mbona akazi hari ryari donc warangije maîtrise mu Bufaransa ryari mu Faransa ni nyuma cyo gihe n'imbere cyo gihe nari nibona nkirangiza nakoze igihe gito kuri aho radio nkirangiza iruhande narya kwiga mu Faransa niho hari mu wuhe mwaka ntumva ni 1576 muri 1776 ntabwo ari 1576 1576 wari ufite imyaka ibiri kandi muri 1770 hanyuma nyine aho ngeze kuri radio rero naho sinaho ntibyanyoroheye noneho naje kutangira akazi nyine ibigabo birimo rero bikayabiza ku ntereta ugomba kuba nyine ubwo nawe utari woroshye kubera umuntu wari ufite nyina witwa Ikirezi cya Nyirinzu ubwo nawe ugomba kuba ari igishongore ntabwo numvaga ndi igishongore noneho bakanereta kandi mu cyukuru bakavuga n'umukobwa wabyaye ngo bakumva hari ko umukobwa wabyaye ngiye gufata umugabo n'umugabo mariye nyine hari sinzi icyo batekerezaga none ibyo mbivugiye ko nyuma haza kuza umusore uvuye kwiga i Burayi aza gukora kuri radiyo ba bagabo banteretaga baramubwira bati dore ko wigenje ngaho genda uturete Chantale shati nakwemerera cya ati twe yaratunaniye urumva kandi ibyo ni uwo musore niwe wabimbwiye ntabwo nabyumvise babivuga niwe wabimbwiye ko yaje ari nka Paris yakoranye n'abo ngabo umuhungu wawe rero araza iyo akora iyo bwabaga araza yikundisha iwacu yigira umwana mwiza cyane cyane amane nziza cyane cyane akaba akagira akigira akajya kwikundisha cyane kwa masere nyine umwe mariye noneho masere na mama bati uwo ntaza gucike kagira ngo barakina ariko bakumye bakabivuga nkabona baravuga seriyozoma ariko sinanamushakaga rwose noneho bigeze aho byari bya mama ko yamenyereye kudutegeka n'iki byose ahubwo yaranoteza ati nta wundi uzabona nini ntabona nzamurekera ariko se kuki ntajya gufata umuntu ngo uriya muntu urabona ngo ameze neza ngo nta wundi uzabona ngo ba mama nduza amahoro none rimwe mbwira mama ariko mama uriya we ni umuhutu yewe ise ni umuhutu na nyina ni umuhutu kuki none uwo mumpatira uzi ikintu mama yanshubije narumiwe yarambwiye ati none se urabona ko ari uriya muramu wawe uzajya udukorera byose ngo nugufata undi muhutu nyine nawe akajya tugeza aho dushaka n'ibyo dushaka wumvise mwe navuga ukuntu mama mbe tukiri bato watuvuzaga kwegera abahutu tukagira ati avuga bibi none kubera Tereza ariwe aratoburira gushaka abahutu umvise igituma navuze nti babahutu babi babatutsi babi byo navugaga ibyo nyine ni imibare
imibare nyine ero waranoteza koko giye n'ukuntu ko na kwakunda kugene numviraga mama cyane mvuga ibyo byose iki byose aranoteza mbo ntakwira bigiraga nanjye ntangira kweka wa musore ko mukunze niki ibyafa ibya fiancé biravugwa none fiancé ziba officiel ziba officiel hari umugabo witwa Rizindi uramuzi wa undi wa mushe de service de renseignement au prix gouvernement ya Habyarimana uramuzi Rizinde nuko mwumva nge ntabwo nigeze mpura nawe ariko nta muntu utaramumenye muri cyo gihe kuko niwe wari utinyitse muri kirya gihugu Rizinde arahaguruka ahagarara bankorera dossier ngo umututsi kazi kandi banabyaye ngo ntabwo uwo musore nawe mbaraga nyine ubwo niwe navugaga ngo ntabwo ushobora kumurongora uwo musore ni mbaraga wuhe mbaraga Paul mwakoranaga kuri radio noneho icyo gihe twakora kuri radio ariko genda wari journalist genda ntari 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 journalist ariko icyo gihe wari utarajya no muri university oya ntabwo nari narajyayo noneho noneho Rizinde ageze aho nyine aravuga ngo ndetse iyo Rudre yavuye kwa perezida Habyarimana noneho sinzi ukuntu rero byaje kugera kuri perezida koko cyokora perezida atumaho Paul Mbaraga arambu ndetse yamutumye na Fizi Fizi icyo yari directeur wa radio aramutuma ati sinigeze mubuza kurongora umukobwa ashaka umva Rizinde rero yabishyizeho bo noneho feveri nyine ubwire biratanzwe ivuye hejuru ubukwe buraba muri iyo mariage nubwo itagenze neza ahubwo imwe abana babiri kwe j'adore baba hano mu Budage nabo turabana bon mbere rero yo mbere yo gucura gucura uzi icyo ari cyo gucura umuntu utakibyara bavuga gucura mbere yo gucura rero naje kubyara undi mwana w'umuhungu nyine isonga kia kuhone ma vie de mère ni wa wandi wabonye kuri ya foto donc ubwo wa washoboye kwimariya na Paul Mbaraga noneho nyuma yaho mumaze gutana ubya kubyara uwo wundi witwa Isonga niryo zina cyangwa kuvuga ko iyo namwise rwose nibyo hanyuma ubwo twari tukiri muri intuza wagiye muri université waramaze kuba mariye se wiwe nagiye namaze kuba mariye we ujya mu Bufaransa donc mu Bufaransa noneho usiga ubasiga bigenda bite we nawe yagiye kwiga journalisme Paul mu Faransa mwarajyanye noneho twarajyanye nawe yari Strasbourg nawe yize Strasbourg muri ntuza ya journalisme navuze rero ko mariage itagenze neza kuko yaje gushwanyagurika nyine muri surtout muri byashwanyutse cyane cyane nyine ntabwo twari twarabanye neza ariko byashwanyutse muri nyuma ya jenoside ya 1994 kuko nawe yavugaga ngo abatutsi bene wacu bamaze iwabo ngo nanjye ngomba kubakurikira biragira rero biba bibi cyane hanyuma nyine ubwo ndigendera nyine ndahunga kwa kugira ngo ntagire icyomba hanyuma tutana gutyo nyine mwari mu Rwanda se muri 1994 oya twari mu Budage nyine twari twarasubiye mu Rwanda hanyuma agaruka agiye gukora muri Deutsche Welle mwasubiye mu Rwanda ryari muri 1986 we
noneho murakora mukomeza gukora mwembi kuri Radio Rwanda cyangwa njye ntabwo nakoze muri radio nagiye mu ma privé tubwire neza nagiye aho nakoraga uko byagenze nyine niba bifite hari icyo byatwungura comme experience sinzi ko byatwungura ariko nzi ko nakoraga ahantu nyine nakoraga muri entreprise y'abazungu bose nziza cyane yitwaga Cofratel compagnie française de télécommunication icyo gihe niyo kipaga presque byose hari abatekinisiye bavuye mu Bufaransa kwigisha abandi icyo gihe twacuruzaga dukorakora za centro telefonike nazo rwose ziriya za batima nini za nibo batangiye kwesitaramo za telefone nyine moderne zifite na za intuza nyinshi za connexion nyinshi muri batima hose n'iki byose hanyuma bungewe nyine nkakora byose nkakora za comptabilité nkakora za ariko bampemba neza koko narebye narushaga na perezida wa repubulika guhembuka neza sareri gusa nyine urebye sareri ayo yahembwaga kera nayo yahembwaga gusa nyine rwose ku buryo ntaye nahembwaga neza kwa pe ntitumeze neza rwose cyane ariko bumba icyo gihe nyine ko byari byatangiye cyagiye kumera nabi muri 89 90 harya ni nacyo gihe nyine Paul yagomba kujya gukora muri Deutsche Welle hanyuma natwe turaza nyine kubera ko wabonaga bimeze nabi kwa mu Rwanda nta security hari bimeze nabi ariko nyine cyo kora 90 nyine cyo gihe yaje Rusiya ntira yari taraba nyine cyane hanyuma nyine ubu nyine tudutanye nyine habaye nyine divorce yari yo kwewe yari yaratse divorce mu Rwanda ngo kugira ngo yakiye mu Budage bamupenaliza cyane icyo gihe ndetse nayaka ntanabizi igihewe hanyuma cyuko nabimenye kuko yagomba kubaregarize ino iyo divorce nta nicyo ubu nta badanye nta kindi bari gukora barayiregariza nyine cyo kuri ibyo yashakaga ntibabimuha kuko yashakaga ahubwo ngo bamuhadire yo gufata abana kugira ngo ataza batangira pension alimentaire baramwangira hanyuma nyine dutana gutyo ariko njyewe nyuma ko twari twarimariye no mu kiliziya nyuma ngiye njya nza gusaba Eglise Catholique ko bakorana unité du mariage ibwo rero sinzi niba ubizi ibyo ni procedure ndende iyo maze imyaka itanu abo ntabwo yari yoroshye imaze imyaka itanu ndetse ndajurira nyine imbere y'inkiko za kiliziya ngagomba gutanga batemwe byinshi cyane nyine hirya no hino n'iki byamaze imyaka itanu ariko finalement l'union du mariage a été déclaré nul ibyo rero byaranshimishije nibura kubera ko icyo cyari ikimenyetso cyagombaga kubaho imbere y'imana kuko umugabo sinigeze namushaka mukunze kandi natanze amapreuve menshi mbabwira ko banyubirije nsaga batemwe bashobora kubitemonya n'iki hanyuma rero nyine biraba mariage banule nabyaza kubintotereza aho kandi twaratangiye kandi ari yo muri civil ari wayitangiye bo avantage se yari yo kusaba yuko ngo no mu kiliziya mariage bayigira nure yari iyi avantage nari mfitemo yego ye nuko ubwo nyine nshatse kongera ko imari ya mu kiliziya nta kibazo kandi no ku mutima wanjye numvaga ndi imbere y'Imana nyine icyo gihe muri kuri mariage ya kiliziya navuze ngo wi byandi babuti uzamukunda kugeza mutu wi icyo gihe numva nari narabeshye niyo mpamvu rero numvaga bigomba kuvaho hasaba iyo ni kuri mariage tigize ibaho kwa mbere y'Imana nicyo niyo avantage nari mfitemo
ariko nawe rwose byawe ntabwo byoroshye wasanze umuntu agutreta agize ate utamukunda na buhoro uremera mujya mu kiliziya mujya mu gusinya muri komine uzi neza ko utamukunda murabyara mubyara umwana mubyara wa kabiri ibyo nibyo koko Chantal none se nari kubigira gute iyo abantu bagufurushije wabigira ute kandi ufite abandi bagukunda ufite mwaye yo kuvuga none se nari kuzana abandi iwacu badashaka bari kunyukereka iyo nza kuva muri famiye kandi iyo nta force nari mfite yo kumva ko ntazongera kugaruka muri famiye kuko mama ntiyari yoroshye nibura se hari undi wari wa uretse Soso Madonna we wari waragukunze ukiri mu ugikora muri Remforo bwa mbere nawe muta umenye utara ntabwo wamwakiriye uko yabyifuzaga oya bon nyuma yaho weho hari uwo wari wikundiye umushaka byanze bikunze birananirana kubera izindi mpamvu menya ko nuwo undi giye wo Paul Baragaza hari undi nari nge nari nikundiye twikundiranye ariko buhoro bitari byagira nkabwira ni wacu nkababwira ndore mfite undi rwose benda gakunyica ngo undi ntacyo azabamarira ngo ntabwo ari umuntu wabajyana nyine ntabwo ari umuntu wabajyana wabagira icyo bamarira ariko ntabwo uzabantu ga niba munabwiye ntihari abatutsi babi babandi babi sinzi rero niba ari hari abatutsi gusa ariko ngiye byari nari revorusi banze nyine banyumvije gufata ubu kandi ndamufata koko nyine na mukuru wawe se ko yari yashoboye kurwubaka kandi yashatse umuhutu kandi akarwubaka ntirutane weho byakunaniye bigenze bite ngo ariko nibura we yari yamukunze uwo muhutu we no kugira ngo bikunde cyo kora we ndibuka ko yari n'umuhutu wo muri noru w'umuruhengeri noneho aje bwa mbere ndabyibuka aje muhira amaramanywe yewe muri washingira umuhutu ntiyashingira umurera amubwira n'undi yari umugabo nyine cool n'iki ntiyifata nabi aranyana cyo kurabwira mu maso ya terega babinkuriyeho ariko yari umukuru rwose masore na waranga nyine ati no ati ntabwo babigukuriyeho ati njye nzabitunganya nyine aravuga ko amwizeza ko bizatungana ko azamukunda cyo kurabonaga ari umwana mwiza vrema ouvert kandi natwe yaradukundaga twubaha ukabona ari umuntu piyo mu mutima we rwose nubwo ngo yari umuhutu w'umurera niko mama yavugaga ariko nyine mama yari yabyanze ariko yabonaga nta kundi yabigira kuko nta n'undi kandi nawe natumenya sinzi ukuntu yivugishaga yashaka kutugira ngo protection umuhutu kandi koko nyine kuko yaraduporoteje rwose ngiye kubeshya yadukoreye byinshi cyane ari uwo grande sœur wawe ari n'umugabo we Tombo Frere baracyari kumwe baracyariho bombi reka mbikubwire mvuga jenoside muri 1994 sibyo yego iriya jenoside rero ngo jenoside yakorewe abatutsi ndakubwira ko ntako ntagize ngo nyemere nagerageze kwihariza zose ngo ninjije mu mutwe wanjye iyo jenoside yakorewe abatutsi iyo jenoside kuko ntawayihakana ariko ntigomba yabasinze uko nagerageza kwinjiza iteka mu mutwanya ngo ujye mvuga nanjye ngo jenoside yakorewe abatutsi niko revolute yagendaga yiyongera muri njyewe revolute rwose nagezeho ngiye guturika ariko si kubera iki
cyokora iriya revolt iriya genocide nyine nkuko Kizito abiririmba mihigo Kizito mihigo avuga ati genocide yanyize imfubyi ariko ntikanye bagize abandi bantu bababaye bazize urugomo rutiswe genocide siko aririmba yewe kuko natakarira abavandimwe benshi muri ya genocide abatari baragiye mu Bugande kera nyine ubona avuga kuri twe tihabama cyane bose babishe nabi koko ariko ako ndakubwiye ko umugabo wa masseur ene wonyine wa wundi nakubwiye uwo muhutu yakubiswe udufuni n'inkotanyi bugufi yiwe ariho tuye ku Kicukiro uwo muntu ntawe yari yarigeze abwira nabi nta muntu yarigeze avuga nabi nta kintu bamwishe n'abamukubita udufuni bugufi yiwe hanyuma umuhungu w'imfura nawe bari bashyize ku ngufu mu gisirikare cy'inkotanyi nabo bamwiciyeyo hanyuma se ihangane ihangane ariko tubwire ko byagenze ntacyo ntabwo byoroshye karo no maser n'umukobwa we umuhererezi nyine nina umukobwa yarafi bari bageze muri noro ku murindi nkajya ni ku murindi hamwe bari abari barokotse jenoside yakorewe abatutsi bari barinzwe n'inkotanyi ni ku murindi ku murindi bari bageze barokotse iyo jenoside ariko haza abasirikare ngo babiri batatu baramuhamagara bamukura mu bandi ngo naze n'umukobwa ngo bajye kumwereka ngo aho wa muhungu we ari umugore n'abari bazi bose bamuhamagaye gutyo baravuze ati agiye kumwica agiye kubica urumva ko bari barokotse jenoside yakorewe abatutsi abatutsi abari bo babica hanyuma se ubwo nava kugira jenoside yakorewe abatutsi gute Donc biyiciwe n'inkotanyi ubu bwabo umuhungu wari umusirikari umuhungu w'imfura wari umusirikari mu nkotanyi mwamenye uko byamugendekeye byagenze bite yishwa ate no kubera iki batubwiye gusa ko ngo bamwishe ngo akigerayo rwose ngo bagiye bo ntibarabahaye iniforume ngo ariko bahita bamwe ngo bajya kumuha misiyo spesiyale bagenda bamwicira ntabwo twamenye neza uko byagenze watubwiye umugabo wa tasere ariko ntabwo watubwiye amazina ye yitwaga nde ntabwo ari umupolitisiye rwose yitwaga rero ni dasi bitunguranye bitungurana bitunguranye ntabwo yakoraga politiki ariko nuko ndigiye navuga ngo abatutsi ba icyo gihe mama we nibyo yarabirokotse sinzi ko yabirokotse ariko yabirokotse ariko nyine ukabona ngo yishimiye ko ngo abatutsi batsinze wamubwira uti atari kuko ntubona ibi byabaye nkuba ko umwana we naba wishwe n'inkotanyi mama yarasubizaga ngo ngo ni Habyarimana wabishe ngo niwe wabiteye ibyo rero iyo si kayange igihe nyine ndabizi ariko iteka iyo mbitekereje nyine ku nicyo nagerageje kubyetufa ariko
bigeze aho biranga ariko nanjye ndavuga singiye kumya kwetufa ngomba guhaguruka ngashaka ukuri niyo umuntu ashaka ukuri koko arakubona ngiye iki gisubizo cyanjye mpa abantu iyo bambajije ngo icyatumye njya muri politiki ntabwo ngiye vuba aha ariko nanze kwicara ngo ndebe utunyungu twanjye ngo ndebe ko nzajya njya mu Rwanda ngo dore bene wacu benshi baragarutse bavuye ibugande iki bafite position nziza bameze neza ngo ngeyo ngo profite kandi ntanavuga n'amaso y'uko yapfuye no muri bene wacu nta numbaza ngo byagenze bite barakumwinyora gusa aya mara unanye navuga ngo singiye kwicara ngo numve nyine utwo tunyungu twanjye ngo ndi kujya mu Rwanda ngo ngiye kureba iby'amasambu yacu ngiye kureba ibi ngo narahagurutse narahagurutse ndasoma ndaganira n'abantu ndatekereza nuko ukuri kwanyiyeretse nakurikiranye ibikomeza kubera mu Rwanda hari ibyiza ngo u Rwanda rwagezeho kuko urabibona ngeze i Kigali nagiye i Kigali nyine muri fin 2015 no muri 2016 ndumirwa Kigali yarahindutse kuko yabaye neza ariko icyaje kunyumya nagize gutya usohoka gato muri Kigali kandi ukiri muri Kigali nkabona ba bantu bake basa n'abakera basabirizaga mbona abana benshi bambaye imyenda icitse ya myenda ikigira ibara ndumirwa nkibaza nti kuki batabanza ngo bite ku bantu bose cyane cyane abana mbere yo mbere yo kubaka biriya ngo by'amataje neza ngo bagize kuri ibi n'ibi njya numva ngo wumva n'inzara ziri mu Rwanda ryose sinagira uwo mbibwira ni ibintu bizwi ubu ngubu byose ariko ikisetsa ni ukuvugana n'umuntu mu Rwanda agatangira akakubwira ngo yewe ibyo yewe ibyo leta yacu yatugejejeho tumerewe neza ino hari umutekano Kagame umubyeyi yatugejeje kuri byinshi ubwo bwoba abantu bafite batavuga batagira icyo bavuga ibyo ni ibiki n'icyo byo byose nyine byatumye nshakisha ukuri ariko ngira ngo nanjye ndebe uko natanga umuganda wo kubaka u Rwanda rwose icyo cyari igice cya kane kuri bitantatu bigize ikiganiro Radio Ijwi rya Rubanda yagiranye na Madamu Chantal Mutega ku itariki ya 21 n'umwezi ukwa kane 2017. Chantal akaba ari ministre w'uburezi muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yagiyeho kuri 20 z'ukwa kabiri 2017 iyobowe na nyiricyubahiro Padiri Thomas Nahimana biracyaza iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.